Okay, nongeye kugera kuri set ngo twari tubiganira. Namwe uri umwe mu bakinnyi bari gukina filime kuri Kotana TV. Ukina witwa Diane. Yego cyangwa nabajwe ndimo ndibeshya? Kwibeshya. Aha. Teta. Okay, Teta, Teta. Bimeze bite, Teta? Fresh, fresh. Ya, mperutse kubona filime yawe kuri Kotana TV. Muri mukina karore rore uba uvuga ko wananiranye. Kunanirana, ya, sobanura kunanirana, Teta. Teta yarananiranye. Teta yarananiranye muri filime, ariko mu buzima busanzwe ntabwo yananiranye. Oya, jyewe urumva narebye iriya jipo wari wambaye, nawe ati Teta yarananiranye hari, ariko nkahita nibaza koko Teta ni muntu ki mu buzima busanzwe? Teta ni muntu ki? Kunanira gashobora kuba harimo akantu cyangwa se koko ni inyigisho iri kuduha. Ya, Teta mu buzima busanzwe ndi sociable, ariko muri filime nyine narananiranye kubera ko ari inyigisho mba ndi gutanga, kuko hari abana benshi baba barananiranye. Ok, Teta, rero twongeye kwishimira kuba turimo tugana kuri set mbasanze, ndanezerewe. Hanyuma rero icyo uri guteganyiriza abafana ba Kotana TV, ese murabateganyiriza iki ku buryo ki twabahora tubahanze amaso? Niba ari inyigisho, kuko utubwiye ko ari inyigisho, twitega iki mu minsi iri imbere, Teta? Mu minsi imbere ikintu bakitega ko ibyiza biri imbere, hari ibintu byinshi cyane, harimo inyigisho nyinshi. Bakomeze baturebe kabisa, tubafitiye ibyiza byinshi cyane. Ok, Teta turamushimiye cyane rero ko arimo agenda dukorera agafilime kameze neza karyoheye amaso. Abantu mwese mukore subscribe, mu sharinge, like, ku buryo tuba tubana umunsi ku munsi. Turabakunda cyane. Ahangaha rero nk'uko twabivuze, twaba tugana mugenzi wawe Mukaruca Ibigango, ariko hanyuma ko turi kumwe Kotana TV na Rugasi TV, turabakunda kandi tuba tubakorera byose. Namwe mukomeze mudushimishe, ibihe byiza. Natwe turabakunda cyane. Sawa sawa. Ahangaha turi kuri set, mpuye n'umusore bita Bruno. Se ntabwo nzi niba ari Fernandez muri ruhago, ariko sindamenya ni kuri filime. Hari channel ni Rugasi Kotana, hawo meze bite? Ni Rugasi TV na Kontana TV. Rugasi TV, Kotana TV, barimo dukorera ibintu muri iyi minsi, ariko ibintu birarya cyangwa ni byandi byanyu? Oya, kariya gacano karagabura man. Urebye ntisurabona nsa nabi? Barasa neza cyane icyangwe burundu. Hanyuma rero Bruno, filime kuri Kotana TV, nakubonye bakwinjiza mu cyumba uri kumwe n'umudamu. Mu buzima busanzwe wakwigondera umudamu mu cyumba cyangwa ni bya bindi byawe? Umudamu arahenda. Ntabwo nabimenya, biterwa n'umudamu cyangwa se n'igiciro nuko uhagaze. Ayagura yose namugura. Wamugura, ok. N'ubuzima busanzwe wagura? Oya, n'ubu uratangaje rero. Ok, reka twigarukire kuri muri filime. Ariko ibintu bya filime iriya aba ari scène baba baguhaye gukina, kandi script baba baguhaye gukina uba ugomba gukina nk'uko iri. Icyo numva cyo rero ni uko habayeho ubuhanga mu gukina iriya scène cyane, ariko sibyo nari ngamije kwereka Abanyarwanda cyane. Abantu ufite umugore, umuriro uraka. Abantu barayizi. Iyi filime niyo mpamvu nanjye mbasanze hano kuri set, ndashaka kumenya iriya filime. Ni filime umva nigeze mbona kuri Rugasi TV, Kotana TV, munyozo filime nziza. Hanyuma rero ndagira ngo tunakomerejeho, ni nziza. Ndashaka kukubaza mu magambo makeya, se mufite iyihe ntumbero ejo hazaza kuri zino channel zacu ko ari ebyiri? Nagira ngo mbabwire ngo nyuma y'indirimbo ya Jita ifite ubutumwa, twazanye na filime ifite ubutumwa. Sasa rero filime nta yindi, bayita Ubusugi Bwanjye. Ubusugi bwa gatsindwa n'agasare, ahubwo ni ubumanzi bwawe. Filime niko yitwa bitewe na bitewe na message dushaka guhereza Abanyarwanda. Filime niko twayise Ubusugi Bwanjye. Ni filime nziza irimo abakinnyi bateye ubwoba, ibintu harimo ikintu. Urumva yajemo ijambo ubusugi, umuco nyarwanda, ubusugi. Eke, sawa, urakoze cyane. Hanyuma rero mufite filime Ubusugi, murateganya wenda kuduha n'izindi zigiye zitandukanye. Njye ndimo ndabona imbaraga muri gukoresha n'imbaraga nyinshi. Ni iki mwabwira abakunzi banyu, mwabasaba ubu none tuvugana? Abakunzi bacu icyo twabasaba cyo, ni ahandi biri kubera bino bintu, ni kuri Rugasi TV ndetse no kuri Kontana TV, niho bagenda bagasanga filime zose zigiye zitandukanye twakinnye guhera kera, ndetse none munsi tuba tugizikomeje. Icyo nabasaba ni ukugenda bagakandaho like, subscribe zo bamaze kuzikora. Zo zirahari. Zo zirahari, ariko nazo ziracyakenewe. Hari n'abandi baba batubonye bwa mbere, baba bakwiye kongera nabo bagakanda indi subscribe. Abantu baba batubonye bwa mbere bagashyira hasi muri comment, bakandikaho ukuntu ibintu baba babibonye. Ok, turabashimiye cyane kuri Rugasi TV, Kotana TV. Filime Ubusugi Bwanjye nk'uko bivuze, zirimo ziracaho umunsi ku munsi. Hanyuma rero abantu bakunda filime nyarwanda. Gukora subscribe, like, mugasharinga ni ukugaragaza yuko namwe muri Abanyarwanda kandi mushaka guteza umuco nyarwanda. Aba bana rero ni abacu, mukomeze mubashyigikire, mukore byose ku bwanyu, natwe tuzabashimisha. Hanyuma rero ibihe byiza, turi kumwe, ciao ciao. Aho urwenya rutajya rushira, iminsi mibi igata isura. Tuba tubakorera byose, namwe mukomeze mudushimishe. Ibihe byiza. Natwe turabakunda cyane. Sawa sawa. Bosco, cara hano ubu buraya. Hari ikintu witwa kuki muri filime ya nose nta zina? Harya izina nari nitwara Bruno. Bruno. Yoka. Ngo ni Bruno. Twigendere man, twigendere, twigendere kabisa. Ya. Natwe niba yashyizeho tayari. Biriho iri kurikodinga. Nta muntu ushinzwe kundekora nk'umustarira. Wari nk'umu Undekora rwose. Icyambere, kuraho ibyo bintu ufite mu ijosi.